nakoze ubushakashatsi muri iki gitabo cy'uburezi arangije imyaka inashatse afite abana bane anga ko mutari ko byumva papa mama ati ko mfite ikibazo ko njye mfite imyaka 11 mukaba mwakoresheje aniveriseri y'imyaka 10 ko mutazi icyongereza nta question uzagaragara hano muri kigali mu iterano ndikubwiriza dufite umugore n'umugabo barangije imyaka 10 mu bukode bafite abandi 10 ikibazo mbaza bazajya he ati niba n'uyu mwazanye ntumusubize nanjye ndagenda saa harimo abasore bari mu rugo nyuma ni murapfa mwebwe abandi banyakanakino mwebwe uzantega amatwi umusore akoreye amafaranga 1000 akarya icy'atanu nanga ko mutari kubyumva abasore bategereje kurya imitungo yaturutse ku mugore mwebwe aho urubugemere mbasezerewe indyo y'umugore ni indyo ivuga ndarangije biravuga ngo ubusa ubwenge abusabe rero kuzi iby'umwuka ariko kuza n'iby'ikiremwe n'iby'ubwenge neza Imana yatugiriye iduha amahirwe yo kuganira ku ijambo ry'Imana kugira ngo twebwe turi hano ku mpamvu yo kugira ngo tuzirikane ya nsanganyamatsiko yacu no guha agaciro ibikwiriye guhabwa agaciro ndagira ngo rero kuko tudafite umwanya munini munyemerere twinjirane mu isomo ryacu uruvandi rwacu badusomeye ni Zaburi ya 11 umurongo wa 3 nanyemerera mugafata Bibiliya maze tukaza kuzirikana amateka magufi y'umuvandimwe wacu Dawidi yanditse muri Zaburi ya Dawidi Zaburi ya 11 ni indirimbo baririmbaga ariko dufite akarongo ka 3 hari aho yageze avuga ikintu gikomeye cyane ati niba imfatiro zishenywe mukiranutsi yakora iki se muri kuhabona ko mutambwira mwahabonye mwahabonye ab'inyuma cyangwa mikoro ntigezayo muranyumva mwese ndabona batanyumva neza muranyumva abantu banyumva baza muri kiganza bakoze cyane bigaragara ko mubyumva cyangwa bongera mukavorime kuko si byiza ko ukoresha imbaraga nyinshi kandi gifite icyumweru cyose bahakajwe mikoro ikazamura cyane umwanditsi yanditse amagambo akurikira niba imfatiro zishenywe mukiranutsi yakora iki ngira ngo niyo magambo nifuza ko tugira naho ikiganiro kuri aya manywa banyakiriye nk'umubwiriza ariko uyu munsi ntabwo ndi bubwirize ntabwo nifuza ko dukora ikiganiro kandi ngira ngo abaza amategeko y'ikiganiro umuntu arabaza bakamusubiza nibyo ko mutavuga nibyo kubwiriza nyine umubwiriza warabwiriza bikarangira ariko ikiganiro cyo gitandukanye no kubwiriza nubwo mwanyakiriye nk'umubwiriza nagize umugisha wo kubabona muri benshi uyu munsi kuko ntababonaga mugana mutya nange rero no kubabyaza umusaruro maze tukikorera ikiganiro musagaruka nongera kubaganiriza ku isabato dutandukana ngo rero aya mahirwe reka nyafatire aha ngaha rwose yihuse niba imfatiro zishenywe mukiranutsi ko mutavuga yagenza ate yakora iki kugira ngo nse kubaha ahantu twinjira muranyemerera mfatire isomo kuri inyubako y'urusengero turimo inyubako y'urusengero turimo igizwe n'ibice bingahe
Subisa, twihute. In? Bine. Mwese murabona inyubako ufite ibice bine? Eh? Ariko utubwiye bine hano icyo yabonye, wadufashe ibyo bice bine ukabitubwira, biri muri inyubako y'urusengero. Muharana umutima mubi buri gihe. Nta na rimwe no ku isabato mwagira umutima mwiza ngo mumpe igisubizo. Iyi nyubako turimo ifite ibice bingahe? Eh? Ko mutavuga ngo rumve, muvuge bingahe? Bine. Bitanu. Ariko n'abatubwiye bitanu. Ngamu bitubwire rero, menye ibice by'iyi nzu turimo. Ngamu dufashe, yego musehe wanjye, sinari namubonye. Ego ta fari yano eko no bu niki niki kabine kajeri kuseye kuseye bibi ego ego ufite ibice bitandatu wakoze cyane undi wabonye bitatu harabanyarukaga bitatu nkamfasha ari hagati ko nta usubiza kandi nkamanitse nyisubirize wowe inyuma ubwo wewe uremeze ko harimo ibice bingahe bine wakoze tubwire ego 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 sasa kandi nabahanga cyane ndagushimye cyane undi wabonye ibice bitatu hariya ego bitatu ari fondasiyo yego igikuta n'igisenge nanjye niko nari nabibaze mama irakoze wavugaga ngo iki wowe nanjye nari nzi ko ari bitatu mama yabonye bitanu irakoze cyane iyi nyubako turimo igizwe n'ibice bitatu ni fondasiyo ni ibikuta ni igisenge ngira ngo rero isomo ryacu rirubakira kuri iyi nyubako turimo iratubaza ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki nyemerera rero dukomeze tuganire ko ni ukuganira gusa uyu munsi none niba muri iyi nyubako tuhavuze ibice bitatu ubu iri somo rikavuga ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi arakora iki ubwo imfatiro kuri iyi nzu ni ikihe gice siko mutansubije siko si fondasiyo none umuntu rero afashe iyi nyubako yacu agasenya ahereye muri fondasiyo hasigara iki ntacyo musubije hasigara iki ihe ariko ashenye aturutse hejuru kandi hasigara ibice bibiri byo hasi mu gihe cyashize ahagana nko mu mwaka w'ibihumbi bibiri abavandimwe bacu umwe mutuye mu Bugesera n'abahagendaga ni siko yigeze haba inzara yatewe n'izuba ababyibuka twagerageyo tugasanga murabyibuka tugasanga barasakambuye hejuru bakagurisha amabati bagasigara hadasakaye abantu babizi ninjye wabibonye njyenyine ababibonye mwamfasha mujye mujye muri rata niyo mwarabibonye mwabivuga namwe mwarabibonye mu Bugesera muce tw'Ubugesera ahagana mu mwaka w'ibihumbi bibiri ariko iyi nyubako yacu ushenye uturutse muri fondasiyo mbese igikuta n'igisenge byasigara none munyemere mbabaze uyu mushenyi tugiye kuganira azi gusenya n'umugize umuswa ni umuhanga mu gusenya we ni umuhanga yashenye ahereye hehe yemwe muri fondasiyo aba ariko ahera mu musingi w'inzu arasenya ikibazo rero twibaza cy'imfatiro zashenywe ni iki tugiye kuganira uyu munsi mu gitabo cyitwa itangiriro na murabibera yabo nyabona reka binginge bari kwiyumva umubiri utameze neza bari kwiyumva bafite ibitotsi ushobora kwinanura no muri iterano wakwemererwa guhagarara ushobora no kujya hanze ukongera ukagaruka ariko ukanyemerera mu isomo tugiye kuganira nawe ukadufasha guha agaciro ukwiriye guhabwa iki yemwe agaciro tugiye kuganira igitabo cy'itangiriro itangiriro rero mwumve imigabane turaganiramo yonyine turaganira ibice bibiri by'itangiriro turaganira igice cya mbere gusa n'icya kabiri mwankurikiye ko mutari kumwe nanjye icya mbere n'icya kabiri cyonyine ni iki tugiye kuganira njye namwe tugiye kuganira imfatiro eshatu zifitanye isano n'iyi nyubako nababwiye
ziriho zashizweho katanga ka mbere isikigenzi te ikirema impamvu nagumye mu gice cya mbere gusa n'icya kabiri igice cya gatatu gitangiriro ni nyuma y'ingaruka y'icyaha ibyo rero nitubireba akavuyo kari karatangiye ndashaka kubaganiriza gahunda y'Imana isi ikigenzi te se murankurikiye isi ikiremwa mbese ubu ngiye kubasubiza muri Edeni isi ikiremwa ikiva mu biganza by'Imana umwanzi atarayisaza ese izi mfatiro zariho ni izihe ni izihe mu itangiriro igice cya mbere bafata Bibiliya nkazibabwira ngira ngo mu gihe cyashize nimugoroba nabwiraga ko kera habagaho icyo bita gusakuza ubwo iyo umuntu yavugaga ati sakwe sakwe basubizaga ngo iki twavamo umwe twashyira agira usubiza mwumva ko mukibyibuka ubwo muransubije ubwo niko iwanyu umwe mwabigenzaga umuntu yarasakuzaga ati sakwe sakwe twavamo umwe twashyira mugahita musubiza gutyo mwese si mwansubiza uko mwansubizaga mwasubirizaga muri mwe mwese mwese mwansubiza agira unsubiza sakwe sawa twavamo umwe twashyira agatoki saba abantu agatoki abanyegereye bose ntababyitayeho babiciye amazi imvugo y'iki gihe babiciye amazi ngasubiza mu banyegereye siwavuga cyane ni ukuje uvuga ishyiga ry'inyuma mwese niko mukimva nta mufite ikindi gisubizo se mwese nibyo niko mwake ntazi ko wajya umenye ko mutasakuzaga ko ubwo igisubizo ni kiriya gusa nta kindi wari ufite bwazamura ikiganza ye ndabona udufite ikindi kuko na kiriya yasubije si cyo ni ishyiga we aratubwira ibyo ari byo byose mwese mwebwe muri kwemeza mwese ko ari iry'inyuma ukuyemo iry'inyuma si ugakuramo iry'impande ho wateka mutansubiza mwateka buri umunyarwanda nababwiye ko washoboye kubakoroneza kugira ngo abice abahanagure ubwenge ari uko yababujije kurya ndi umunyarwanda n'umuhanga cyane ngira ngo umunyarwanda w'umuhanga yaragiye afata amabuye abiri arayashinga atatu n'abandi bose mwakoze iterambere bamwe mukora imbabura abandi bakoze gaze n'abakoze za pisiniyeri bose muzabitegereze nabo bashyizeho amashyiga angahe atatu bose bigana umunyarwanda n'umuhanga cyane none abari gusubiza ko ari ishyiga ry'inyuma dukuyemo iry'inyuma abiri yasigara atete subwo mwansubiza nkumva ko mubyemera cyangwa mwanze kuva ku izina rumva ni ishyiga iryo ari ryo ryose bari kuyemo ntabwo washobora gutera ndagira ngo rero munyemerere mbahe amashyiga atatu mu itangiriro mbere yo gucukura kwa Adamu ishyiga rya mbere turisanga mu itangiriro igice cya 26 mwahageze tugende ndabona ntabashyikira mwanyemerera tukavugana ko mutanyikiriza mwanyemerera tukavugana wakoze cyane itangira igice cya 26 mwahageze haranditse ati imana iravuga iti tureme umuntu agire ishusho yacu ase natwe batware siko muri gusoma ba ko mutacyumvise ba umwe ugane mu buke ko mutazi ikinyarwanda n'abagenzi hamwe ni mu buke ni mu bwinshi batware niko ndi gusoma batware batware agira ishusho yacu ase natwe batware ku murongo wa 27 niko ntekereza umuntu kugira ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'imana niko imana yamuremye umugabo n'umugore niko imana yabaremye murongo wa 28 imana ibaha umugisha imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi mwimenyereze ibirimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza hehe ku isi ishyiga rya mbere mwumvise ari iki ayikamana bano bantu kubwirizanya amasenga imana yamfashe icyumweru nkakimara nkagenda imana yamfasha rwose nkagenda kubwiriza abantu batabirimo biraca intege cyane ubwo muri ishyiga rya mbere mubonye ari iki si umuryango kuko n'icyo umuntu yasibize ko mugira umutima mubishaka murawucuruza
muzabone abakiriya suko umuryango ubwo umuryango ugizwe n'abantu bangahe simubumvise bangahe bangahe umuryango mwumvise mvuze bangahe babiri ntabwo mvusemo batatu umuryango simubonyemo umugabo n'umugore ni iki simubonyemo n'abantu iyo tuvuze umuryango katanga kambere si kiremwa harimo abantu batatu harimo umugabo harimo umugore harimo n'ikiyemwe nta bantu iyo niyo yari gahunda y'imana isi kiremwa ikibazo dufite rero ndi kubwiriza nababwira ngo nabasabye ngo mwese munyemere tugendane muri katanga kambere muzi ko njyewe ndi kubwiriza dufite imiryango itujuje abantu batatu mbese irahari ko mutanyikiriza ntihari se ubu njye ndavugana namwe dufite imiryango muri riteraniro igizwe n'abamama bubatse ingo ariko abatware babo badahari mbese irahari ko mutansubiza ntihari se ntabwo mwasubije irahari ntayihari irahari hano nyabisindu ndi kubwiririza mu iteraniro mfite hano imbere yanjye dufite imiryango igizwe n'abamama bubatse ingo n'abana abatware babo batakiriho hari abapfuye hari abasinziriye hari abatandukanye kuko ibyo byose ntibyaje nyuma y'ingaruka y'ikiyemwe n'icyaha dufite nanone imiryango igizwe n'abapapa bafite abana ariko abagore ntabahari mbese nayo irahaba ntabwo munsubiza ntabwo mbashyikira mbese nayo irahari nayo mushobora kuyibona ahantu hatandukanye no muri iri tsinda ndi kubwiriza njye ndabwiriza umuryango katanga kambere mushobora kubona imiryango nanone igizwe n'umugabo n'umugore nta mwana bafite mbese nayo irahari nayo mushobora kuyibona barashakanye n'umugabo n'umugore biranga ntibashobora kubona urubyaro ibyo nabyo ni ibintu byaje nyuma y'ingaruka y'ikiyemwe n'icyaha ariko umugambi imana yari ifite mu itangiriro igice cya mbere turebe umuntu agira ishusho yayo umugabo n'umugore niko imana shyabare mwororoke mugwi mugenze mute mwuzurize dufite n'ibindi byago bikomeye aho ubundi kubwiriza mu iteraniro mfite hano imbere yanjye dufitemo imiryango igizwe n'abana batagira ababyeyi mbese nayo izaza ntabwo munsubije nayo izaza irahari cyangwa ntihari ndagira ngo munyumve neza muri aya mana ngo iri somo tuganira he kugira uwo rikomeretse binyuze muri mwuka w'imana mwuka w'imana bane nawe twiganirire katanga kambere kuko dufite icyizere kwenda ntitwanyazwe mbere tuzayisubizwa mu izina rya yesu ibyo ni byo byiringiro by'abana b'imana isomo mbaha ribahumuriza ni rimwe ni yesu wari humurishije abigishwa bagiye gusubira mu ijuru yarababwiye ati mwisi mugira umubabaro ariko muhumure yesu yaranesheje ihumure no gutsindishirizwa no kubana n'imana iryo rigushoboza kuba mu buzima ubaye icya kabiri nimusoma mu gitabo cyitwa ibyahishuye igice cya 21 hatubwira ku murongo wa 4 isezerano imana itanga ku bantu bose izahanagura amarira ku maso niba rero imana izahanagura amarira bivuga ko hari ayabizwe bisaba rero ko tuyarira yesu akazabona ayo agenzi ateyemwe aduhanagura nta mpamvu rero gucika intege nta n'impamvu yo kutinjira muri iyi somo ngo wemere tuganire nta n'impamvu yo gusigariye inyuma ku ngorane n'ibibazo bitandukanye wahuye nabyo ndi hano ngo mbereke umurongo imana yari yagenye kandi nayo n'uyu munsi ndi hano kugira ngo mbereke ko buri kigeragezo cyose imana ica akanzu ngo abana b'imana bongere guhumekerwa imana yacaga icyubahiro ishyiga rya kabiri itangira igice cya kabiri na birinduye urupapuro ngewe nawe ribirindure mwitangire igice cya kabiri umurongo wa mbere hatubwira ishyiga rya kabiri riratubwira ngo imana yeza munsi wa kangahe ndabona mutari kumwe nanjye wa kangahe imana yeza umunsi wa kangahe wa karindwi byagenze bite rero ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byasojwe bityo kuremwa ku munsi wa karindwi imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko niwe imana yaruhukiyemo imirimo yakoze ingana iki cyose haleluya ubwo ribaye ishinga rya kangahe ishinga rya kabiri mubonye ari iki nabyo birabananiye ikiyemwe isabato wa mugabo n'umugore n'umwana bongeye kugira amahirwe
ikino neho isabato turi hano kugira ngo tuse gufata aya mashyiga kwa ratatu wa mugabo n'umugore n'abana bagomba gukora mu minsi itandatu ariko bagera ku munsi wa karindwi bakagenza bate bakaruhuka ntabwo ndagira umugisha wo kubona umuntu uzanira bibiliya ntagatifu natangiye kubivuga kuva ejo bundi niba atazaboneka muzambwira njya kugura iyanjara muri nyabugogo zirahaba ariko nakomeje gutegereza umuntu uzayinjiza ariko mu busobanuro yayizanye wakoze cyane maze igihe nyisaba mu itangira igice cya kabiri muri bibiliya ntagatifu niba basobanuye uyu munsi wa karindwi mwumva amagambo basobanuye umunsi wa karindwi imana yawuruhutseho ngo bibere abantu bose urugero mwavuga ngo iki ntabwo imana yapfuye kuruhuka gusa yawuruhutseho kugira ngo bibere abantu bose ikiyemwe urugero munyemere mbabaze mbese n'uyu munsi isabato dufite satani nawe arayirwanya nayo ko mutanyikiriza arayirwanya nabuze mbere kuko satani yarwanije imiryango kugira ngo wabuneze kutagerwaho mubonye abo yagize inshike abo yagize imfubyi abo yabujije amahoro kuko igihe cyose musoma mwitangiye igice cya gatatu nyuma y'ingaruka yo gucumura kwa Adamu niba barabwiye umugore ngo kwifuza kwe kuzahira ku mugabo we umugabo w'umutware ukabona umuntu w'umumama w'imana ntugire ngo ubwo nta kibazo afite aragifite ko mutansubiza ntacyo kirahari kandi kiremereye cyane kandi kinini kiri ku rwego ruhanitse cyane umuntu aba yarahuye n'ihungabana ry'imbere atabona n'ubushobozi no kurisobanura kereka bazi